Okay, alright, nanone dukomeza agace ka kabiri, bayise Imbaraga z'iki? Z'urukundo. Bingo! Ya, bimeze bite? Tudatinze ariko nanone ntaribagirwa, iyi filime iraza gukomeza na part 3. Iyi ni part 2 tugiye kuba twareba, ariko ubwira bukomeze na part 3 yayo. Icyo ngira ngo mbabwire cyangwa se mbamenyeshe nuko iyi filime iri gusangwa kuri YouTube channel bita Hasani Z Group, ikaba ari group iri kukuzanira kano gafilime ishoramo umufungo, ndetse bakaba bagufasha ibintu byinshi cyane nk'abantu bafite ama YouTube channel nyine agiye atandukanye yabananiye kuyamonetiza, afite ibibazo bigiye bitandukanye, mbese utuntu nk'utwo. Mukeneye kwakitinga amafilimi nanone ku rwego ruhambaye, babafasha mu buryo ubwo aribwo bwose bushoboka. Nimero ya y'iyi timu nayo nyibabwira, ubundi twinjire part 2: 0783772384. Twinjiye Imbaraga z'Urukundo, agace ni kabiri. Mbese biti twasize mama Hasanizo yagiye kwihaniza iwabo wa Solange, ati: "Umwana wanjye mwashatse kumwica." Kumbe tubavuyeho hano kwa bosi bahora bitoza, niyo mpamvu ari indwanyi, baba bari tayari. Mwariye bakagaragaza ko bariye kibadashi, bagakora kibadashi. Go! Ya, bimeze bite? Baba bari mu tuntu tundi, bari mu dufenti. Mambo vipi? Kumbe bosi pasi kiwarata, aha turahazi, ni iwabo wa Solange. Murumuna wa pasi kiwarata akunda Solange. Abantu mwiriwe. Aha mwiriwe, muri aho madamu, muri aho mwicare, abakire baramenyana. Aje gusabira, guteretera petit frère. Ko ndi kubona hano mushagaraye? Ko mutishimye, madamu? Uzi ko Uzi ko kagatindi kazi kagatindi kazi kecuru muri mama Hasanizo, agakecuru kuntesha umutwe. Kagira ngo nkashyingire umukobwa wanjye. Sasa bivuze ngo mama wa Solange aziranye nande? Na Pasi Kiwarata. Byihuse. Ndetse bagomba no guhana abageni. Murumuna wa Pasi Kiwarata akabana nande? Na Solange. Baje kugambanira mama Hasanizo na Hasanizo, ariko tubakure mu nzira. Mwari muri kumwe na muri kuvuga. Muvuze byose nabyumvaga. Uwo muhungu ngo ni Patience, mushaka kunshyingira, ntabwo namwemera, nakemera ngaho. Ku gahungu kandi sinakemera, nkunda Hasanizo. Ceceka we. Ceceka wakajinga Ugiramo. we, uranga murumuna wanjye iki? Wakajinga we, indezo twatanze Hasanizo. Iwawe bagiye kumushyingira ku ngufu. Bawe bagiye kumushyingira abakire ku ngufu. Amufungira Ku gahato ye. ku ngufu. Ubwire mama ko iminota 10 gusa, umubwire ko ndaba ngarutse iminota. Bangarutse kanjye kureba chéri wanjye, mucikishe wana. Kubona umwana mwiza birahenda. Sora! Chéri. Sora! Sora! Hamagara chéri, chéri, chouchou be, chouchou be, ntabwo yitaba. Menya ntaho ari. Chéri! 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 Ubona napfiriye. Chéri! Disi abana barikundanira. Makuru ki, Sora? Sora, none se? Mbese ko muri bagufungiranye ibya Bagukingiranye. Ubimbwiye. Nta nubwo nkubwiye ngo ni meza, nta kigenda. Mbese bya Chéri, nta kigenda, bagiye kuntanga. Bafungiranye, ahubwo mbwira uburyo byagenze. Nyine mama ashaka kunshyingira ku ngufu pe, ashaka kunshyingira umuntu ntakunda, nanjye byanyobera. Mbese uwo muntu ninde bashaka ko gushingira? Ati: "Uwo ni Patience. Wa Patience." Nzakura buri kimwe. Amabaya abaguye igitumo cyo muginga. Ushobora kuba bafite amafaranga se bato wakora. Faranga nibyo bashukisha mama amavayo. Icyane. Afata umukubuzo mwabaginga mwe, mukoropesho. Iki? Umwana wanjye ntiwabona n'inkwano umuha wanjye, gera we y'umuhungu kubita jugujugu. Uzi ko nsanze rya shyano Atanga raporo kwa bosi Pasikiwara. ryamvogereye urugo ngo rirashaka. Bavogereye iwanjye. Muhamagare b'abasore banjye bakanzanire. Sawa sawa, naha mukanya. Nohereza abapampe bamfatira iyo ngegera ngo ni Hasanizo, kombe gashiki ka Hasanizo gatoya. Ntabyo wari uzi, ararenze. Musaza warenze, ararenze nyine. Hasanizo, nkanyereka ibyo wakwigishije. Gashiki ka Hasanizo gato nako akaninja k'akana, ninja k'akana kivuna umwanzi kari mu mikino gakaraga ifiriti. Abakozi ba bosi bavayo. Amakuru yawe sha? Kado byiza. Dushaka Hasaniza, turamubona gute? Niza arihe musaza wawe? Kano kana kaba gakaraga ifiriti kigiza ka danger, gusa baje ni babi bose. Hasa nizo twamubuza ahantu hose. Kiriki. Amubaza iki suni? Ni agashinzi sha. Aho uhari? Ntawe uhari, mugende. Inshuti umusaza ngo ararenze. Ngo ararenze, arenze nyine. Aza kubireba. Turabireba. We kora akazi mugingo. Bashimuta akanazi akigiza ka danger. Turabara, turabara ukuntu bataha. Asa naho baramujyanye, ariko se? Mushiki wawe baramujyanye, mama Hasanizo we. Wiki? Abashaka noneho bageze no kuri bucura. Na bucura koko. Kuri Ni abantu bambaye ibyenda bisa n'umukara mu maso. Ubu se aba bantu Mama, bigenze ute ko mbona hano bucura abayobozi? bwawe barabutwaye. Ati baramujyanye, bucura bwacu nawe baramujyanye. Ntabwo nzaba aribo bipfutse mu maso. Bimeze bite? Wa mugabo wa masike ahita yambara ajya gutabara. Buri uko igikuba gicitse, Hasanizo turamubura, tukabona umugabo wa masike. Ubanza ari Hasanizo wiyoberanya kuko ngo afite imirwanire idasanzwe kugira ngo batabimenya. Niba atari we, nakubwiye ni mwene wabo taye nimwe. Abinjiramo aza gutabara mushiki wa Hasanizo. Uyu mugabo ninde? Gashiki ke baracyakajyana n'abarara. Bimeze bite? Umuzigo mwawuzanye se? Twawuzanye. Murabitanga. Umuzigo waje, umuzigo waje. Waje gutabara, yaje tera umwanya mwe. Umugabo uzaniye indwanyi yambaye masike, umugabo wa masike. Akana karaza nako gafasha uje kugatabara. Ugende sha, barakana. Ujya mu rugo, jya mu rugo, ujya. Taha iwanyu. Jya mu rugo, ujya mu rugo. Umeze neza ko bagutwaye ntari nabamenye? Gutwaye sinabamenye. Nta kibazo wagize? Ntacyo bagutwaye mwana. Nta kibazo cy'isukira. Abantu bantwaye bari bambaye ibimasike. Bambaye ibimasike, maze haza ikigabo kirabakubita cyambaye masike nacyo. Ugarutse. Banshimye rwose. Ese musaza wanjye yagiye? Musaza wawe nawe ntabwo tuzi ahantu ari, cyakoze nawe buriya Imana iri bumuze. Abo bantu nabo wasanga bamutwaye. Cyangwa bamutwaye. Ntabwo bamutwara umusaza wacu suzi. Umusaza wacu ntabwo bamubasha, suzi ukuntu ari indwara. Ariko abo bantu nabo. Abo bantu bamurenzeho, ni amakuru mwe mufite. None se ahubwo ni bande bari bagutwaye? Ni bande? Hasanizo ahita avayo. Sasa hari umugabo wa masike ujya gutabara abantu. Hasanizo tukamubura. Hasanizo twamubona, uriya mugabo nawe ntitumubone. Banza ari Hasanizo wiyoberanya. Batangiye agace ka mbere bavuga ko afite imirwanire idasanzwe ihambaye y'ibanga. Abo bantu ndashaka kuzahura. Ati ninjye wa mbere waje. Ndashaka kuzahura. Umusaza wabakurenzeho. Umuntu ugenze mu ntara y'Amajyaruguru. Ati ninjye urenze muri iyi ntara, nta makuru mufite. Nabo bose ari. Kumbe bosi yarabateye iwabo mu rugo, pasi kiwarata pasi gahara. Uramubona ariko bosi we, umwe hakurya, abandi hakuno. Dukora akazi, dukora akazi. Bosi bazanye na murumuna we n'abakozi b'iwabo, bateye kwa Hasanizo. Hasanizo amaze igihe yarigize uwa danger. Bosi ateje, muramubona ariko mugatise n'agakote. Bosi pasi kiwarata. Sha, yinjire mu cyo vuba umwe mu gikari, abandi imbere, vuba vuba bataducika. Nimba biri mu nzu y'iwabo ntiducike nayo muyifate. Bosi tifure dore bosi yujuje. Abaginga bamenyera bakamenyera na petit frère kose mbereke. Asa nizo gutabara famille, asa nizo aramutera. Abagabo ni benshi. Asa nizo niba ari wa mugabo wa masike wiyoberanya, ntabwo tubizi. Sasa nizo baramukubise. Kongera urugo rwawe. Kandi umugabo wa masike we tuba tubona ari indwanyi. Asa nizo baramukubise bose, arakandagira inzererezi. Agashiki ka nizo baragacanga barya sha. Kimuze kuvogera mu rugo rwawe. Kuki mutuvogera iwacu abagingamo? Kumbe master yabimenye. Master vayo, master wa Hasaniza vayo, aratabara, aragurura, azana za nkoni bita inshyimbo. Master, bosi, bosi, turebe hari akantu mutabonye. Bosi ni mubi, iriya nkoni ntabwo imufashe. Uretse urebe, ahise ayikuzamo agakweto. Uretse urebe bosi, uretse bosi arakwepa, ashyiraho agakweto, inkoni ireba ku ruhande. Master ni mubi na bosi ni mubi. Mu gatebe, bosi mu gatebe, bosi mu gatebe. Haha! Mubwira ngo gatatu ntuzayicikwe, turacyari kumwe gatanu kuri gatanu. Ntabwo mvunika mvuga byinshi, mukande subscribe kuri channel yacu, turi kumwe naho muri gatatu.